bazijo yego turataha buracyubukwe burakomeza ariko iryo joro ry'ubukwe ikintu cyantangaje cyane kurushaho uko umugeni sinigeze ndyama tangaje nasanze ahubwo ari n'umudamu yarafite n'undi mwana unaona se murambagizanya kugeza ku munsi w'ubukwe ntabwo yari yarakubwiye ko afite umwana yageze hangira no mu bapfumu kundogesha iyi mpanukure hano aho mu gahanga aha mu gahanga yashatse kunyicisha we rafite imigambi yuko ngo nzakora impanuka ngakajya kuburana umurambo wanjye muri asirasi baka ngo bakamwishyura tumaze kwipimisha batubwira yuko ikizame nta kibazo cy'ubwandu twese dufite yego ariko muri kwa kujya kwipimisha urabona nkuko twicaranye gutya twaramaze gutanga ibizame nkenera kujya mu bwiherero umusigaye yicaye ku ntebe yego ahita yinjira mu nzu avugana n'umuganga amubwira yuko afite ikibazo cy'ubwandu agomba gusohora ikizame kizima kugira ngo ntamwange ubwo muganga yari ni prive mwagiyemo twagiye muri leta ndamubwira rero turi kwa muganga umugore wanjye yagize ikibazo ariko ndashaka yuko uza ukatureba ukadufasha uwo munsi yatangiye anoteza noneho kurushaho nkajya mvugana ariko se kuba ndi kubikubaza ndi gukora ikosa cyangwa ndi gukora icyaha mbere tubana yajyaga nsaba uruhushya ngagiye rwamagana ngo gusengerayo yego ngo hari abagore b'inshuti ze ngagiye mu masengesho ngo n'abandi bagore kumbi yabaga yagiyeyo ndetse no muri icyo gihe twateretanaga nabwo yari ahari igihe namuhamagara ngo niko nshaka ko duhura tukaganira ku by'ubukwe bimeze gute kambwira ati rero hari abagore dusengana i Rwamagana ngiye kubareba yego kugira ngo dufatanye gusenga ubwo yabaga agiye hehe kumbi Rwamagana niho yajyaga gufatira imiti igabanya ubwandu bwa sida hari ku bitaro byacu batugire no maze kumenya ko ayirwaye ndanakubwira nyine babagira inama hari ukubagira inama ngo mukoreshe agakingirizo barabitubwiye hanyuma umwana yaje kuvuka tere gukoresha agakingirizo gukoresha agakingirizo ntabwo umwana yavuka iyo nama ya mbere umuganga akubwira ariko jyewe nakubwiye ko namukundaga waramukundaga naramubwiye ngo si wari waramuhaye uruko indahiro ivuga ngo no gupfa nzagupfira kuko naravuze ngo ni mu bibi no mu byiza nzagukunda nagumye kuri iryo sezerano yego sinigeze na rimwe mu gihe twamaneye kingana n'umwaka n'amezi atatu ndyamana nawe nkoresheje agakingirizo mateka ibidashobokera abana b'abantu ku mana byose birashoboka twizera imana uyu munsi wa none uravuze uti TCA muri ADPR TCA yakubereye gracieux d'honneur yego cyangwa se pare yawe ntabwo yabaye pare yabaye gracieux d'honneur yabaye gracieux d'honneur wawe yabazi ubuzima bwawe uyu munsi wa none TCA umugore ndabyibuka ko twayazanye tugeze mu rugo arambwira ngo iby'imodoka ntabwo byemeye ko iyo modoka igurwa amafaranga tugomba kwishyira mu iduka yego iduka turagenda tuyaranguza ibintu tumaze kuranguza ibintu akagerara nigira mu nzu twarangura ibintu amafaranga akayatwara akajyana ku yindi banki yari afite ntabizi twakoranaga na banki ya Beka amafaranga akajyana muri kopedure yarafunguye imindi konti tumaze kubyara umwana afite ukwezi kumwe n'ibyumweru bibiri nibwo yangambane na musaza we bafungira kuri burigade ya Kicukiro njije ngo nakoze ikimaze gusanga yahukanye yego y'ikintu cyambayeho uretse kugira agahinda nkarira kuko nari naragiye kuhaha ntahira urugo yego ibibazo byose twari twaraciyemo nari narabyihanganiye ari ibyo byo guhomba nari narabiretse ari ibyo byo gusanga ndwaye nta kibazo nari narageze muteza ari n'uburyo yajyaga arari nigira mu nzu nabyo nabivuze mu nzira sinigeze mvuga ngo nibura ndamukubita n'urushyi bigaragara yuko nanamuhohote ariko se mbwiza ukuri umugore yaragufataga akakuniga mu izosi ugacaceka yanciriyeho n'imyenda mu nzu antera n'inkovu nuko zasibanganye abaturanyi ntibabimenya nakubwiye yuko abaturanyi bazaga kuntabara n'abashinzwe umutekano bakamunkura hejuru bakatugira inama rimwe ndabyibuka n'icyo gihe dupfa amafaranga twajyanye muri banki aho yayabikije yego uwari jera waharamubwira ngo nubwo waba utunze bya mirenge ariko umugabo iteka ahora ari umugabo yego baratwunga nagezeho nitabaza n'itorero aho twasezeraniye i Nyarugenge ya ADPR bamuhamagara kuri telefone ntabitabe maze gusanga yarahukanye ngewe ubwanjye navuze ngo nk'umugabo nk'umuntu nashatse nkunze nubwo aba bategeze banyishimira hamwe natangiye mbere ko batanyishimiye reka njye kumucyura yego nafashe urugendo njya mu ngororero ubwo avuye i Kigali yahukanye ntabwo yagiye kwa musaza we mu Kagarama yahise yerekeza iwabo mu ngororero iburengerazuba ntabwo yagiye iwabo naho yari yaragiye simpazi mubwira yuko ntahazi
ariko ubyanga bikunda hari karande ziwanyu narahageze umwana ndangije nari fite prote bebe najyaga muheka makiraga henje nagiye nyitwaje niyo nasigaranye mu nzu sinzi ikintu uyo yayisize mu myenda yanyu ubwo yaribagiwe ndangije ndagenda ya prote bebe nayifata umwana muheka mu gituza namumaranye iminota 30 nicaya umwana arahembuka ubwo wari ugituye rweza amenyo hahandi niho nari nkiri muri yanzu yansizemo yego umugore ndamubwira ni wowe urahitamo kundeka nkajyana umwana wanje cyangwa se ukaza ukajya kumurera narihanganye bihagije warantorotiriye nakoze kwihangana ari kubaho bigeze nanye nzagufata nk'umukozi nderera umwana aho kugira ngo umwana azicwe n'agahinda nk'ako wanyicishije reka umwana nibura ngiye mujyane ntagazanana kumurera abantu batugira inama aho twari turaho kwa muganga umugore abonye ko umwana agiye kumupfana ye umwana naramujyanye musubirana muri yanzu yansizemo nawe umugore ntiyamukurikirana umugore yabo mwajyanye ntago yigeze amukurikira ubwo yarafungije ndamubwira ntiro niba ugarutse ibintu byose wajyanye warabikunze kundusha uzabigumeye tuzashaka ibindi bishyashya ni ukuri kw'Imana cyakoze ikintu ushaka uzaza n'imyenda y'umwana niyawe kuko ubu nta bushobozi bwo kugura imyenda ariko ikarito ndaraho niyo tuzararaho nimba nabwiriwe nzabwiriranwa namwe bari barambitse mu bwoba njye ubwanjye meze nk'umuntu wahahamutse moto byarangiye njye ubwanjye mbonye n'ubundi ya moto y'amafaranga ite ya Verisa ndavuga ariko nubwo nafite perime abona nakazi ifite ako yego nicwe n'inzara n'amafaranga bamverisa gakomo njya kwishyura muri polisi bayifunze buri munsi wayitwarira yego nayitwaye ukwezi kumwe nibwo se ajya mu bapfuma arandogesha nibwo nese nkora impanuka ndamene ku mutwe na moto bari gongera shwanyagura kuva umugore yarakorogesheje yego wabwiwe n'iki ku mugore yakorogesheje narabi ubwe yahisanyoreza message arambwira ngo niba ntaragize ubwenge ku mpanuka nakoze nzarinda pfa ntayo iryo nitera nagiye mu bitaro ngezeyo sanga na mitweri ku mazina njye yikuye yanditseho umwana we wa mbere yari yarangambaniye ku bintu byose yarashatse kunyica mu buryo bwose wajyaga ubikora rega tubwire mu buryo bworoheje nta kibazo ndabyo byatubera umva nkubwire ujya njya bikemurwa n'urukiko wewe ntacyo wumva wewe ntacyo wandenzo ntacyo wambwira ntacyo nakumva ngeraho mbura n'amafaranga yo kugura n'ibyo kurya njya ku rusengero rwa DPR hehe inyarugenge mu gakinjiro barimo bubaka rwa rusengero rushyashya ndangije ndababwira ntese ko nagize ikibazo n'umugore mukamubizi ko najyaga ngira ubushobozi nkaba nagira n'ibikorwa nkora hano ku rusengero uyu munsi nkaba nafite n'ikintu cyo kurya nkaba nafite ahantu ho kuryama nkaba nafite n'ubushobozi bwo kwishyura inzu mwafashije nibura nkajyanza nkigangikira muri iyi nzu murimo mwubaka y'urusengero mu gitondo nkabyuka njya gushaka ibyo ndya aho kugira ngo njye kuba mayibabo cyangwa se mumpe n'icyo gukora ijambo wari umushumba wanjye yashuriye arambwiye ngo ningende yitwaga Manuel uwambaje Imana Pastoro Reverend Pastor Manuel uwambaje umushumba w'urembo rwa Rubavu icyo gihe ni wari uyoboye itorero rya Nyarugenge kandi abantu tuzi ko ari umukirisitu ari umukozi w'Imana intama y'Imana umushumba niba mubeshyera sinzabona ijuru ni ukuri kw'Imana umukozi w'Imana haleluya tisye oh mama uraho neza mama tisye mezute ni pastor Claude ndi mu kiganiro nashakaga umusaza numva ukuntu Imana yamugiriye ne yamurinze nibyo twifuzaga hari umuntu yabere best man twari kuba mu kiganiro uramuzi witwa Ale utuye Rusororo ni umugabo uteye imbabazi ubabaje ariye mu kiganiro tubukene n'ubutindi bwaranyishe mbona n'ubusura umuvandimwe ufite ya gitisiye ati yambere best man nawe wari utarashaka warabimenye ibyo bintu imana ikuri ibintu nibyo nashaka kumenya nta bindi hanyuma amen oya nzana musura mu rugo gye muri iyi minsi urakoze cyane imana ibarinde kandi bakomeze ndimo ndasabiriza nshobora no kumara iminsi ibiri ntarya
Twongeye kubashimira nshuti bakunzi mudukurikirana umunsi ku wundi Ikaze TV Rwanda tubahaye ikaze ku Ikaze TV Rwanda Sikitu TV Kiranuka TV Ukuri Nyako TV ndetse na Intwararunwa TV ni muri aka kanya rero tugize dutya tuti amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe mwese dusuhuje abari mu gihugu cy'u Rwanda ni ntara gatatu ya diaspora ariho bita ibwota masimbi butarubganya ruteja muri kigye mu karere ka Gisagara ambaro y'Imana tujye tuti abani namwe turi kumwe rero n'umutumirwa n'umugabo wabaye umukire washatse umugore akora mariage ashingirwa mu itoro rya DPR ubuyobozi bwa DPR umuyobozi umushumba wa DPR umugabo aramubwira ati ibibazo byamanye ibibazo muranze ukora rindi kera ariko uyu munsi wa none ibintu byarahindutse nyamuneka muma stoke y'urusengero nkajya niraliramo acyo byabitwaye n'umukristo wanyu umushumba aramubwira ati imana usenga imana izagufasha izaguhaho kurara ese nibyo koko ibiri ravuga ngo ni mu burubwenge nzabata biri kongera kavuga ngo nubwira mwene so ngo genda amahoro umu ibyo kujya giye kuburara aho rwose ntacyuba umumariye turakwakiriye kuri zi kamera ndabashimiye uraho neza muraho muraho amakuru ni meza ariko ntabwo ari meza cyane ntabwo ari neza cyane yego kubera iki atari neza cyane impamvu atari neza cyane nuko ubu muri iminsi ndi mu buzima butari bwiza yego ndetse bukomeye cyane uburyo no kurya usanga ari ikibazo kuburyo no kurya usanga ari ikibazo yego yewe nabayeho nirera ariko nkakunda gukora cyane numva ashaka kuzaba umugabo nyawe ndakora nibuka ko nagize umugisha ngirira umugisha ku bantu b'abasore twabanaga Nyamirambo banyigisha kwiga ibintu by'imyuga ubundi imbere ya byose witwa nde urinde uvuka he ibintu nk'ibyo nitwara indi ntwari yale mu rugo ni mu Mutara igatsibo yego ariko kugeza ubu ngubu ntago ababyeyi banje ntago mbazi mu rugaho mvuga ko ari mu rugo niho narerewe niho nakuriye hanyuma igihe kiza kugera nzi Kigali nza gushakisha ubuzima nk'abandi bose yego ngeze Kigali nibwo nahuye nabo basore twabanaga hari Nyamirambo ntekereza ko wenda kubavuga mu izina singombwa cyane ariko nabaga hariya muri rweza amenyo hirya aho bita kuri dialogue abantu baranze yego hirya aho kuri 40 nza kubagirira umugisha banyigisha ibintu by'imyuga niga ibintu byo guteka hanyuma maze kwiga guteka mbona akazi muri burarirwa harimo kantine buri tekera abakozi Kicukiro ku ruganda yego nakora imyaka igera muri 4 n'igice yego nahavuye rero nshaka Nari maze kugira imyaka y'ubukure. Bera byose uragira uti wabaye rweza amenyo Nyamirambo uza kugira umugisha ubona akazi muri burarirwa hariya Kicukiro. Yego. Utinza gushaka. Aho uri Nyamirambo ni mu buhe mwaka ushaka ni mu buhe mwaka. Nyamirambo ni mu buhe mwaka muri burarirwa gukora akazi hari mu buhe mwaka. Nyamirambo nahageze muri 2004. Muri burarirwa nahabonye akazi muri 2009 narimaze imyaka 5 mbara kuri 40 ndetse nigeze no gukora ikiraka muri Rwanda Tel ikere kibaho muri 2007 yego dukora bira bintu byo gushyiramo insinga za internet za fibre optique nitwe abantu ba mbere dusa nkaho twabitangije hano mu gihugu abo bantu twabanaga abasore twabanaga nibyo bakoraga mu mwe yakoraga muri Rwanda Tel undakora mu cyo bitaga sage icyo gihe niko yitwaga nibo rero banjyanye ku ntereninga kugeza ubwo nange bibampeshijemo nakazi aho muri Rwanda Tel makora imyaka 3 n'igice yego nyuma rero nibwo nabonye ko ako kazi kubera ko nta diplome yabyo nari mfite batangira kugabanya abakozi nibwo nize umwuga wo guteka yego umwuga wo guteka nibwo nahise njya gukora muri Burarirwa hatangiye muri 2009 mu kwezi kwa 8 yego ku itariki 31 dukorera company yitwaga KMC nayikora imyaka 4 n'igice aho rero nahabaga ariko nubundi ndi mu Kristo muri ADPR nasengeraga ADPR Nyarugenge ADPR mu gakinjiro yego ndakora igihe kiza kugera nza guhura n'umukobwa nagiye gusengera mu gashyekero yego
nagiye gusengera mu gashyekero yego tuza kumenyana nyuma yo kumenyana turakundana nyuma nza kumusaba ko yambera n'umugore arabyemera umukobwa yasengeraga mu gashyekero yasengeraga kicukiro shere twahuriye mu giterane mu gashyekero yego hepfo ya somatipe yego kigiye hayoborwaga n'umupasiteri witwa Claude nawe akoreraga muri Bralirwa yego n'umwarimu witwaga Niha w'umusaza wo bakunda kwita Niha uyu musa yobora mu nyakabanda icyo gihe nibo bahayoboraga muri 2023 he mu gashyekero cyangwa shere kuri shere yego mu gashyekero ho ntago nibuka neza abantu bahayoboraga ariko icyo gihe bari twari twagiye mu giterane cy'urubyiruko umwe ADP yagiraga ibiterane by'urubyiruko mu kamwajya yo gusenga niho twahuriye ndangije maze kumusaba ko yazambera umugore arabyemera twakundanye igihe kingana n'umwaka uwo mwaka iwabo w'umugore hari hehe iwabo ni mu ngororero yego ariko twahuriye nyine i Kigali nawe nakubwiye ko yari afite akantu acuruza haraziniya jyewe kabutike kaki karakaminike nkayere tuno tukakihayira dutoya noneho niko yacuruzaga cyane ko mwahuriye hafi na Bralirwa twahuriye ziniya na Bralirwa biregeranye biri kumwe biri kumwe nta nubwo ariho twahuriye twahuriye mu giterane cy'amasengesho cy'urubyiruko igikoni gashyekero niho twahuriye ubwo wari ufite nk'imyaka ingahe yari ufite imyaka 27 yego ndangije nibwo naje kumusaba ko yambera umugore arabyemera dutangira za gahunda zo kujya mu miryango tujyayo iwabo iwabo mu ngororero ariko tuhageze mbona umuryango ntago unyishimiye ndabibona ndangije ndamubwira ariko ko muri umuryango utanyishimiye no kubera iki arambwira ati cy'ingenzi nuko ngewe ngukunda yego umuryango w'iwabo mu ngororero ntibakwishimiye yego bari bakize se wabonaga ari abantu babakire cyangwa kubera iyihe mpamvu rwari urugo rusanzwe nk'ingo zose zisanzwe zo mu giturage ariko akaba yari afite musaza we ngo w'umukire atuye mu Kagarama ka Kicukiro ka Kicukiro hafi y'urusengero rw'abahamya ba Yehova noneho umukobwa bamubaza ibyo nkora aramubwira ati akora muri Bralirwa batangira kumva yuko wenda dushaka kuba tudahuje ubushobozi nicyo kintu cyanyeretse yuko bashobora kuba batanyishimiye yego umukobwa aravuga ati ntacyo nacyo bitwaye ngewe nuko ngukunda kandi kingeze turi n'abakristo ndangije turagaruka tujyana n'iwacu dutangira na gahunda zo kujya mu itorero turerekanwa ndabyibuka ko igihe cyo gukora ubukwe cyarageze umukobwa buri abantu bamufasha mu bukwe umukobwa yasengeraga Kicukiro sheri sheri wowe usengera Inyarugenge Inyarugenge mu gakinjiro mu gakinjiro yego arangije amaze kubura abantu mufasha mu bukwe arabimbiye ukiraho usengera mu gakinjiro yongwe yongwe apotre yongwe yego yari mwarimu mu gakinjiro icyo gihe yongwe yaramaze kuhava ahubwo uwari mwarimu wari yaramaze kuva mu gakinjiro ubwo hari ryarise hari 2008 nibyo nibyo icyo gihe mwarimu wari uhari yitwaga Claude yaje no kuba pasiteri mu mujyana i Butare n'undi mudamu witwaga Speciose nibo barimu bari bahari ukabo bose nagerageje no kubanyuraho mbabwira ikibazo cyanjye ariko ntibacyumva uwari umuyobozi wa international hariya mu gakinjiro yitwaga Pasteur Edizo umushumba w'itorero cyangwa Pasteur Edizo muzehe muzehe ubu ni muzo ni umusaza uririmba muri korali Hoziana yego wari umushumba mukuru wa paruwasi yitwaga Joseph Umunyacyangugu yego nari impari ku gihe cy'umuyobozi wa ADPR witwaga Samuel Usabwa nari n'umuterankunga wa korali ya Shalom na korali yitwa Enihakore yego twagiye rero ugeze mu gihe cy'ubukwe ngeze mu gihe cy'ubukwe uko ndabutegura maze kubutegura umukobwa arambwira ati rero mu rugo kubera ko bakwanze banze kumfasha mu bukwe none nabuze n'abantu banyenyerera mu bukwe cyangwa bamperekeza b'abakobwa se yaba abakobwa n'ababyeyi b'abandi bose bona bakenerwa mu bukwe ubwo se nta n'ishuti yagiraga i Kigali zamukenyerera nange iki kintu narakimubajije yasengaga ntiyatahaga ubukwe bw'abandi bakobwa nange iki kintu narakimubajije ariko aburi kintu nsubiza mbona nta kundi ngomba kubigenza kubera ko nari mfite ubushobozi use n'uzabura mikoro hejuru kubera ko nari mfite ubushobozi ndetse meze nk'aho nari mfite izina riremereye nari umuntu ufite amafaranga ndi umuntu ukorera Imana aho mu rusengero
naragiye negera ku rusengero wabo uwo mwarimu nakubwiye ndabwira ko umukobwa ari uwanyu akabageze ikibazo cy'abantu bazamufasha mwanyemereye mukamumfashiriza ubukwe bugakorwa ndabyibuka ko hari korari y'ababyeyi bagahara Kicukiro ku Kicukiro shere nibo twagiye barabegera babasaba yuko badufasha muri ubwo bukwe bw'umukobwa baradufasha n'abakobwa bamukenyera ninge wamufashije kubabona kuko narisangaga muri abo bantu bitewe n'ubushobozi narifite n'ukuntu nabanaga nabo ndangije ubukwe turabukora burarangira ariko mbere yo gukora ubukwe tujya gufata imyenda mu mugi yego umukobwa twagiranye ikibazo twagiranye ikibazo kimeze gute twageze hara mu mugi hara twajyaga gufata imyenda hara ku isoko noneho umugabo wagombaga kumbera pare nari namubwiye ntese wazamfashije ukaza kudufasha mu mugi cyangwa ukatworeza madamu wawe akaza kudufasha mwe ko mwa mwarakoze ibintu by'ubuka mwarabibanjemo mukatugira ni inama uwo ninde wabwiraga muramu wawe pare wagombaga kuba pare wanjye pare wawe yego nene wagombaga kuba pare wanjye namaze kubimusaba nawe twarasenganaga mu gakinje yego arambwira ngo njyewe ntago njye nicarana n'abandi badamu ngo buzemera yuko umukobwa umugore wanjye uzamubera amarene ndavuga nti birashoboka ko yaba ari inama nziza kuba umuryango waba wemera kudufasha twembi kubera ko bashobora no kudufasha mu buryo butagoranye yego ariko naje gusanga uwo mupare nawe ntabwo yambereye pare mwiza yararangije arambwira ngo ntabwo afite umwanya wo kuza kumfasha ngo n'umugore afite akazi kenshi ndangije tugenda mu mugi dufata iyo myenda turarangiza bigejeje nka saa moya yego z'ijoro yego nibwo nagize akabazo urabizi ko kiragiye nta mobile umuntu azabagaho muri 2013 ntago zabagaho yego uriya pasiteri nkubwira Edizo Muzehe yarampamagaye arambwira ati ngwino nguhe intwererano mu rugo yaratuye Nyamirambo yego ndagenda musanga mu rugo mfata moto musangayo imyenda tumaze kuyizinga yose mbwira umukobwa nabwo noneho guma hano ngiye gufata intwererano bampamagariye ndaje dufata imodoka duhite tugenda ngusige Kicukiro hanyuma nanjye nkomeze njyaho tuzambarira n'abantu banjye yego tubyumvikanaho tuhavuye ngeze I Nyamirambo ahita ahamagara uwagombaga kuba pare yego araza aramutwara ndagenda I Nyamirambo ntibampamagara mva I Nyamirambo ngaruka mu mugi nje ndamubona tavuga ariko se umuntu uko musize habigenze gute mbaza abantu bari batwambitse baduhaye imyenda aratubwira ati rero wavuye aha nta telefone yarafite se yarayifite naramuhamagaraga ntago yigeze ampamagara ibyo byose yabikoze atampamagaye na pare yaje kumutwara ntiyampamagara kandi urumva wenge nari nabimusabye mbere ambwira yuko atazaboneka adashobora no kuza kuduha rifite pare yari yaraguhakaniye yego hanyuma yemerera umugore wawe yemerera umukobwa cyangwa bari bafite gahunda uburyo wapanga birashoboka kubera yuko byanze bikunze habayemo ikibazo urumva bagerageho ndabaza ntese kubera iki bakoze ibintu batambwiye nageze I Nyamirambo musaza arambwira ati rero ugiye kuba umugabo Pasteur Edizo. Edizo. No musaza mwiza cyane. Angira ni inama aramfasha nk'umubyeyi arangije arambwira ati ndabizi ubu ntiwigeze urya no kumubona. Nabwo rwose ntago nigeze ndya kubera niriwe muri ibyo bintu by'ubu. Ati cara banze bakugaburira ndabizi na ninjoro ntuze kubona umwanya wo kurya. Umubyeyi. Nakoresheje igihe kitarenze nk'isaha imwe ndi mu rugo. Urumva kungira inama no kungaburira byose nk'umubyeyi nk'umusaza ndetse nk'umuntu wari ukuriye itorero na hariya nk'umuntu wari umushumba wanjye. Ndangije nibwo nagarutse mu mugi mpageze sanga umukobwa yagiye muhamagaye ntiyanyitaba mpamagara kabiri ntiyanyitaba mpamagaye bwa gatatu ntiyanyitaba ndangije nibwo nagiye nahise mpamagara pare ndabwo nero nagize ikibazo umukobwa namusize mugi none namubuze wahita mbwira ngo ariko turi kumwe ngo naje kumutwara numva ndatangaye ndavuga none se muri kumwe waje kumutwara ko rwa wowe wamaze saha I Nyamirambo yego wari wamubwiye kuri bo mari yo saha se ndamubwiye ko ntari butinde ariko nagezeyo mwohereza mesaje ngwane rero bibaye ngombwa ko ntindaho gato ariko ndaje sininde ndangije nibwo nahise ambwira ati turi kumwe ndabaza none se kuki waje kumutwara ko mufite nimero yanjye mwese yaba uzaba pare umukobwa n'umugeni ntimunampamagare nibura ngo manukire Rwampara na moto sinirwe ngaruka mu mujyi ko twe dufitanye gahunda y'uko ibintu turi bubijyane nka bidepoziwe ibindi nka bijyane iwanjye ukaba wamutwaye wenyine ibyo ni mu bidepoza ibyange urabishyira ati bwo reba ukuntu wadusanga Kicukiro narababaye birambabaza
uba rutaranarongora ngira uburakari ndavuga ntago ibintu bikwiriye uwakangira inama ni uri kumfasha kunsenya uwakamfashije wari warampakaneye katazaba ngo bagombaga kuguca inyamirambo kwa muzehe uwambwiraga katazaboneka yanciye inyuma araza twara umugeni ngiye ntanabizi ibi bintu ni ibiki numva biranyobeye icyo nakoze nubwo ni rero yego mugaruka mu mugi muze mu ntware araza ageze mu mugi icyo yakoze nabwo ni rero imodoka n'umuntu warambwiye kutaboneka twapanze no kuba twagomeye no gukodesha ni modoka agomba kudutwara ni nayishyuye reka dupakire mu modoka ya taxi itujyane wowe ugenderwa tuzahureje mu buko okay birangira gutyo ndibuka ko twavuye mu mugi twaraserereye cyane tuvuye mu mugi nka saa 7 hari imbere y'isoko saa 7 z'ijoro yego turataha buracyubukwe burakomeza ariko iryo joro ry'ubukwe ikintu cyantangaje cyane kurushaho uko umugeni sinigeze ndyamana ntabwo wagize gute ntabwo nakoze imibonano mpuzabitsina nawe yaje mu ry'ubukwe ntabwo byigeze bibaho nagira ngo ndamwegereye akambwira ngo n'iminsi ari naniriwe ndavuga nubwo wenda wasanga ari ukananiwe ntabwo nzi ikibazo namaze iminsi itatu utarakora kuri gahunda ntarakora kuri gahunda none se yaraye yambaye noneho njyewe ndangije nibwo muri iyo minsi itatu nahamagaye pare na marene ndavuga nese ko mbona umugeni twaye turi kubana nk'abasore twembi ndi kugira icyo mubaza ntabishake bimeze bite muze mudufashe baraza batugira inama umukobwa iryo joro nibwo twabashije gukora ibikorwa igikorwa cy'abashaka ijoro rya kanga ahubwo rya gatatu bimurimo se cyangwa kwa rugufata ku ngufu atabishaka ntabwo namufashe ku ngufu ariko kubera habayeho ubujyanama bw'ababyeyi yagerageje harabyumva wari wamureze se nyine narabahamagaye ndabibabwira wahamagaye bande iwabo pare na marende yego ntabwo yari bwabimenye ntiyarazi icyo ari cyamujyanye ndavuga ni none se ibi bintu byatewe n'iki kukwangira gusa yikeka ikintu gitangaje nasanze ahubwo yari n'umudamu yari afite n'undi mwana none se murambagizanya kugeza ku munsi w'ubukwe ntabwo yari yarakubwiye ko afite umwana ntabyo nari nzi kubera yuko nakundaga kwibera mu kazi cyane nakubwiye ko ndi umuntu wakundaga gukora nkava gukora nkajya no gusenga kuko numvaga nkeneye gusenga ngo imana izangirire neza ye twahuriraga tuvugana rimwe na rimwe nta nubwo twanasuranaga tugahora ku rusengero tukavurira ibyo tuvugana umwanya twagirana guhagije ni nk'uwo twafatanyaga tujyana iwabo nk'uko yakubwiraga ko ari umukobwa se yego wowe wamushatse uzi ko ari umukobwa yego akabazo k'amatsiko nsubiye inyuma mwaba mwaripimishije ubwandu bw'agakoko ka tera sida twagiye kwipimisha kanduza tumaze kwipimisha batubwira yuko ikizame nta kibazo cy'ubwandu twese dufite yego ariko muri kwa kujya kwipimisha urabona nk'uko twicaranye gutya twaramaze gutanga ibizame nkenera kujya mu bwiherero umusigaye yicaye ku ntebe yego ahita yinjira mu nzu avugana n'umuganga amubwira yuko afite ikibazo cy'ubwandu agomba gusohora ikizame kizima kugira ngo ntamwanga ubwo muganga yari ni prive mwagiyemo twagiye muri leta hari ubwo twagiye muri prive muri leta z'umuganga wa leta ibyo yari kubikora ushobora gutekereza ko batabikora ariko buriya abaganga ni abantu kimwe natwe uretse n'ibyo hari n'ibindi bakora birenze ibyo twe tuba dutekereza uko ubizi wowe watekereje yari afite ubwandu bwa sida nibyo ngiye kukubwira nyuma yaho rero ubukwe bumaze tumaze kubana yaje gusama inda ya mbere yego inda ya mbere ayisamye aza gukira ikibazo inda ivamo imaze ukwezi kumwe n'ibyumweru nka bibiri yego nibwo nagize ishyaka ryo kumenya ngo ese kuba indi ivuyemo ni iki cyabiteye nakubwiye ko nari mfite ubushobozi yego na nyuma yo gukora ubukwe nese sezera muri Bralirwa mfata amafaranga nongera mu iduka aho yakoreraga kugira ngo twagure ubucuruzi dukorere hamwe kagakenka yori yego iduka riba rinini yego turangije icyo nakoze nese mujyana ku bitaro mujyana muri privacy namusubije muri leta hari ivuriro ry'abagarwanda X ryitwa kwa Gatsinga ndahabona hano rwose kuri uyu muhanda uza hano ku mu myembe yego haba byabaye ari nka saa 11 n'igice za nimugoroba yego mita mfata taxi twari tumaze no kwimuka dutuye hariya munsi ya Ziniya Kicukiro bita mu ngoma ubwo wari waravuye Nyamirambo ugweza amenyo waravuyeyo waraje gutura mu ngoma hano munsi ya Ziniya asa n'ahareba mu Gatenga yego turi hafi y'akazi bitazaya biturushya mwese urumva ko yarambagura umwese iminota nk'ingahe yego kubera ko n'impamvu yavuze ngo dukorere hamwe navuga ni umuntu ugiye maze gusama ashakunanirwa gucuruza nta wundi muntu afite kandi tugomba gukora hamwe kubera ko ubwo bushobozi buhari ndangije ngeze kwa Gatsinga nsanga umugoroba wa laboratwari zaho ntago ziri gukora
ndavuga ntago ibintu nabishobora kubyemerereka ngerageze nshake ahantu menye ikintu cyatumye inda y'umugore wanjye ivamo yego nese mujyana kwa nyiri nkwahireme mpageze bamufatiye ibizame bine ubizame bine bamufashe basanga afite icyo kibazo cy'ubwana umuganga arampamagara arambwira ati gira hino ati nawe ndashaka kugupima nabwo none se muga urashaka kumpima kandi nshaka kumenya icyatumye umugore wanjye indivamo yurampima kubereye impamvu arambwira ati nyine kugira ngo tumenye ikibazo kabitera neza nuko n'umugabo tumupima tukamenya impamvu yego bamfatira ibizame bibiri bamfashe ikizame cy'amaraso bamfata n'ikizame cy'inkari barangije gutupima nibwo umuganga yambwiye ngo umugore wawe afite ubwana ati warubizi ndabwo ntabwo narimbizi ati ariko wowe twabonye nta kibazo ufite arambwira ngo n'icyatumye ndivamo nuko yakomeje gukoresha imiti yangwa gatatu kandi iyo umuntu amaze gutwita bamuhindurira imiti bakamuha ihwanye n'icyiciro agezemo ati rero yararangaye ntiyasubira kwa muganga bivuga ko ahinduye ubuzima bituma ya miti imurusha imbaraga akuramo inda yego batugira inama nk'abaganga baradufasha ndangije turataha ndanabyibuka ko n'ubundi kubera ko nta wundi muntu nari mfite hafi umfashe nafashe telefone mpamagara uwo pare ndamubwira rero turi kwa muganga umugore wanjye yagize ikibazo ariko ndashaka yuko uza ukatureba ukadufasha yaje yirukanka asanga niho turi yego tumaze no kwivuza ndangije cyakoze mu gutaha yarongeye aduha rifite atugeza mu rugo ikintu cyabayeho rero ni iki waratashye umugore ntangira kubimubaza nibwo yatangiye kumbwiza ukuri guhera uwo munsi yatangiye anoteza noneho kurushaho nkajya mvugana ariko se kuba ndi kubikubaza ndi gukora ikosa cyangwa ndi gukora icyaha mbere tubana yajyaga nsaba uruhushya ngagiye rwamagana ngo gusengerayo yego ngo hari abagore b'inshuti ze ngagiye mu masengesho ngo n'abandi bagore kumbi yabaga yagiyeyo ndetse no muri icyo gihe twateretanaga nabwo ari ahari igihe namuhamagara ngo niko nshaka ko duhura tukaganira ku by'ubukwe bimeze gute kambwira ati rero hari abagore dusengana i Rwamagana ngiye kubareba kugira ngo dufatanye gusenga ubwo yabaga agiye hehe kumbi i Rwamagana niho yajyaga gufatira imiti igabanya ubwandu bwa sida hari ku bitaro byayo nyuma rero nibwo nabaje none se kuki wari inzu ujya i Rwamagana iyo ujya ufatira imiti ntaho byari kugutwara iki arangije arambwira ngo inaha yangaga ko abantu bazayimenya ko arwaye yajyaga ajya gufatira imiti ahantu yihishe buriya abagore bazi ubwenge hari abantu baba bazi ubwenge ku buryo udashobora kubyumva yego noneho ndangije abaganga bari bamaze kutugira inama nibwo nahise mubwira rero i Rwamagana ni kure shakisha ukuntu wasaba transferi ushaka ivuriro inaha hafi bazajya baguha imiti kugira ngo dukurikirane tubone n'ukuntu tuzakurikirana ubuzima bwawe utazongera gusa mu kongera kugira ikibazo cyakoze arankundira arambwira ati rero inaha ntabwo umuntu wese apfa kwivuriro ngo bamuhe imiti kuko hari abantu baba bari muri sisiteme baba bafite umubare ntarengwa ati bisaba gusaba transferi ntabwo noneho ujya i Rwamagana usabe transferi bayiguhe dushaka irindi vuriro hano hafi ngiye nzakwitaho yego nakubwiye yuko nari narize n'ibintu by'imyuga byo guteka bya kwizina nahise numva umugore ndushijeho kumukunda mvuga ngo nibura mufashe kugira ngo atazanagira ubwigunga cyangwa ubwihebe ndetse n'imirire mibi ku buryo wenda ubwo burwayi bwamuzahaza ndangije mwitaho mu buryo bwose bushoboka ariko noneho twagiranye ikibazo kirekire guhera uwo munsi yatangiye kujya noneho turyamana igihe abishakiye ndabwana ariko nubwo bimeze gutya njye ntabwo nzigera nkunena cyangwa ngo numve yuko numve yuko utari umugore wanjye nta nubwo nzigera nkoresha agakingirizo nzakomeza kubana nawe nk'umugore n'umugabo kandi nkukunde ndi umukristu nagushatse ngukunze ibyaba byose ni nk'impanuka nk'uko n'ibindi nanjye byambaho ntabwo njye numva nkeneye kugufasha cyane amaze kubimenya gutyo rukora ko iyo miryango we nabyo yari ibizi yuko uwo mukobwa wabo afite icyo kibazo n'uwo musaza we navuze utuye mu Kagarama yari abizi ko agifite nibwo byabaye birebire baravuga ngo ubwo ngo ndashaka kuzamugirira nabi ndavuga ariko njyewe ntabwo nakugirira nabi ndangije nibwo yasabye transferi ayijyana ku bitaro by'i Nyamata biriya bya ADEPR
wa mugore yego yayisabye Rwamagana eh yasabye transfer Rwamagana kuzajya fatira imiti inyamata inyamata igabanye ubukana kubera yuko yarafite ikibanza rera guze hariya mu Karumuni uwo mudamu yego yari yabakiguze mbere yuko mushakana yego tumaze gushakana turacyubaka ndavuga rero kubera ko duteganya kujya kuhaba kandi rero turi kubaka ni byiza ko washaka washyira transfer hariya ni hafi ushake n'umuganga uzajya udufasha kugira ngo bitazajya bitugora tubyemeranwaho tumaze kubyemeranwaho wenze turabibaka tumaze kubibaka tumaze kuyitaha ariko twahitashye itaruzura neza kwa kundi wubaka ugasakara ugakinga kavuga atamasuko tuzayakora tuyirimo tujye inama ndabwira rero aho bigeze tujye gusaba amafaranga muri banke yego cyagura imodoka izaji dufasha mu kazi tunayitahemo tuvuye mu kazi turagenda dusaba inguzanyo ya miliyoni 3 n'igice muri banki barayaduha yego barangije kuyaduha umugore ndabyibuka ko twayazanye tugeze mu rugo arambira ngo iby'imodoka ntago byemeye ko iyo modoka igurwa amafaranga tugomba kwishyira mu iduka yego iduka turagenda tuyaranguza ibintu tumaze kuranguza ibintu akagerara nigira mu nzu twarangura ibintu amafaranga akayatwara akajyana ku yindi banki yari afite ntabizi twakoranaga na banki ya Beka amafaranga akajyana muri kopedure yarafunga imindi konti nagira ngo ndamubajije akanigira mu nzu kambwira ngo sinkwe kubimubaza none nyuma nza kumubaza arambwira ngo impamvu yabikoraga ngo nukugira ngo wa mwana yabyaye handi ngo azamuteganyirize ngo tugeze n'ikibazo ngo umwana azasigara afite ngo adafite ikibazo ndangije ndamubaza nti none se ku mwana n'ubundi ari kimwe natwe nyuma yo kumenya ko yanabyaye narabwiye umwana muzane ni uwacu twese tuzamurema arabizi ntago mubeshyera nta n'ubwo mvuga abo bantu bose navuze barabizi umwana yamuzanye mu rugo turabana mushyira mu ishuri nkajya mwishyurira nkamujyana ku bigo by'umupira akajya akina agakora siporo ndangije tumaze kubyara umwana afite ukwezi kumwe n'ibyumweru bibiri nibwo yangambane na musaza we bafungira kuri burigade ya Kicukiro ndavuga ariko se noneho bigeze aho abantu basigaye bamfungisha bampamagaye ndagenda nditaba kuri burigade kuri polisi nakiriwe n'umuyipeje ntabwo ari ngombwa izina rye ntabwo ari ngombwa aranyakira amaze kunyakira ati rero ibintu bakureze nibyo bisobanuye ntaho bihuriye ariko turakugira inama yuko bari abantu ubirinda kubera yuko ndabona aho bigeze icyo bashaka ni ukukugirira nabi twagezeho umugore akajya atwara amafaranga buri minsi ibiri buri munsi buri munsi ndabyibuka umunsi umwe yaragiye arotira 500,000 nari nishyuye umuntu kuri sheke yagiye kurutira amafaranga arayabura muri banke kuri banke barampamagara ngo amafaranga nta yariho kandi nzi neza ko yari ariho ndangije nibwo nagiye muri banke banyereka historique sanga umugore yabikuzaga amafaranga buri munsi yego uko aje ku kazi aca kuri banki akabikuza amafaranga akajya kuyajyana ku yindi konti arafite muri kopedu yarangiza akaza mu kazi yego amafaranga turahomba tumaze guhomba biba ngombwa yuko yanzu banki izahiteza cyamunara birangije ikintu cyabayeho ni iki bamaze kumfunga yaragiye amafaranga yose arayegeranye yose yarasigaye arayatwara amaze kuyatwara tubura ubwishyu bwo kwishyura banki yego tubuze ubwishyu bwo kwishyura banki ndamubwani rero reka iyi nzu tuyigurishe nitumara kuyigurisha dukure amafaranga yo kwishyura banki batazayiteza cyamunara dusigareho makeya tugura inzu yo kubamo asigaye twongere tuyakoresha ubucuruzi kugira ngo tubashe kongera kwiteza imbere umugore tubiganiraho amaze kubyumva arangije aca ku ruhande n'ubundi aragenda agisha inama uwo musaza we avuga ati ko umugabo ari kungira inama ibi bintu ari kumbwira mbyemere musaza aramubwira ngo ubwo arashaka kugira ngo agurishe iyo nzu mugurishe iyo nzu agutware amafaranga asigaye narangiza gutugenda amugira ngo turabizi yuko yasanze urwaye arihangana none wamuhembeje ibintu byose arihanganye none urumva nimugurisha n'inzu aza atazagusiga akajya kwandaga yego umugore arambwira ati inzu ntago ashaka kutigurisha nigumahanga ndatuza ndavuga rero banke byanze bikuza tutaze cyamunara reka twimuke tuve muri iyi nzu icyo nakoze ni iki naravuze nti rero iyi nzu reka tuyivemo ndagenda n'ubundi njya gukodesha hariya mu Nyakabanda muri Rwezamenyo hari ahantu hari urusengero rw'umupasiteri witwa Rugaryi yego
ura rusengero hano hari akumuhanda wo kwa mutwe umuhanga wo kwa mutwe kwakodeshije inyuma iri inzu iri inyuma mu gikari cyabo cyahariya kwa Eri Defense yego n'icyumba na salo yego tuyijyamo tuyigezemo na madame na madame nibwo narangiye ngo muracyacururiza kicukiro ntago twari tugicururizaye byari byarangiye byari byarahombye kubera yuko amafaranga yose yarayatwaraga nkabura ubwishyu bwo kwishyura banke turangije turahomba Kenka yori yari ifite ubushobozi bungana iki kuno yari maze kugera ku gaciro ka miliyoni 7 n'igice 7 n'igice wewe wari ugikora burayirwa icyo gihe nari naraseze nakubwiye ko nasezeye nkaza tugakorana mwese mujye muri kenka we nasanze afite nka miliyoni 1 n'igice nza kongeramo ubushobozi kenka yari ageze nko kuri miliyoni 7 uvangwa yo wakoreraga yose yajyaga muri kenka yori yego ndangije tumaze kwimukira hariya nibwo yajyaga araranigira mu nzu mwimukiye mu nyakabanda yego ashaka ibimenyetso by'uko namukubita kugira ngo bamfunge yanza igurishe ntahari iyo mukarumuna iyo mukarumuna ndabyirinda ndebuka ko yanigaga nkamagara abanyerondo bakaza kudutabara ibyo ni ibintu byabaye abantu bari bahari abantu badutabaraga barahari n'abashinzwe umutekano yego nibwo nagerageje gushaka akazi ndavugana rero ubwo tutagikoreka shaka akazi mbona akazi muri company n'ubundi yitwa Gasage ikora ibintu by'amashanyarazi ahantu hanyura ibikorwa remezo bya leta yego njya mu kazi ngeze mu kazi batwereza gukorera igicumbi igicumbi nakoze ntahe Kigali yego twakoraga dutaye Kigali tumaze ukwezi ndahembwa amafaranga yose ndayamuzanira dusubira gukora ku kwezi wahembwaga hangahe bari bantangije 100,000 yego kubera ko babonye nkora neza baranyiza bitabashyira kuri 5 ukwezi kwa kabiri yego batwereza gukorera igatsibo tugeze igatsibo ukwezi kwa kabiri umugore nibwo yahise yimuka yimuka mu nyakabanda yimuka mu nyakabanda ndamushaka ndamubura ubwo amafaranga mu nyakabanda rweza amenyo amafaranga twe dusigaranye kuri konti yaragiye yose arayatwara yesigaho n'igiceri cyatanu yego nayo nayo nahembwe yose arayajyana arayajyana n'ibintu byose mu nzu arabipakira arabitwara navuye ku kazi twari dufite konti rivuga ko buri byumweru tuzadutaha tukaruhuka tugasanga imiryango yego yarampamagara ambwira ngo urufunguzo rwawe narusize mu baturanyi ngo nge narigendeye ndavuga se ko umuntu nta kibazo twari dufitanye ko nagiye kumuhahira yajyanywe n'iki ndangije naratashye ngeze mu rugo nsanga mu nzu harimo imyenda yanjye yonyine nta kintu kimwe kiri mu nzu yego arangije hasize ibyumweru bitatu azaho ku kazi nakoreraga arababwira ngo ndahembwa ngo amafaranga sinyamuhe ngo singo kandi ngo ampekeye ateza ikibazo ku kazi ubwo mwari mufitanye umwana umwe twari dufitanye umwana umwe akabazo kamatsiko turahagarukaho ngaho yego umugore yabanaga n'ubwandu bw'agakoko gatera sida yego imana imukomeze kandi imana ishoboye byose yego imurinde n'umwana hanyuma wowe ukimara kumenya ko umugore afite ubwandu kandi waramushatse uzi ko ari muzima wabyitwaye mute wamanukaga kizimbabwe cyangwa mwagiye kwa muganga babaha inama ese ubwo uyu munsi wa none ntabwo waba ufite nta kibazo ufite mu maraso nari nakomeje ngeze hagati nkubwira yuko abaganga batugira ino maze kumenya ko ayirwaye ndanakubwira nyine babagira inama hari ukubagira inama ngo mukoreshe agakingirizo barabitubwiye hanyuma umwana yaje kuvuka tere gukoresha agakingirizo gukoresha agakingirizo ntabwo umwana yavuka iyo nama ya mbere muganga akubwira ariko jyewe nakubwiye ko namukundaga waramukundaga naramubwiye ngo sizi wari waramuhaye uruko indahiro ivuga ngo no gupfa nzagupfira kuko naravuze ngo ni mu bibi no mu byiza nzagukunda nagumye kuri iryo sezerano yego sinigeze na rimwe mu gihe twamaranye kingana n'umwaka n'amezi atatu ndyamana nawe nkoresheje agakingirizo nta munsi n'umwe nta munsi n'umwe nta n'umunsi n'umwe nigeze mubwira ngo kubera iki wambeshye ko iki kibazo waravuze uti kama mbaya mbaye ndavuga ngo nubwo waba ufite iki kibazo nawe ushaka kuba utarakiteye niba imana ibona yuko nanjye nzazira uburwayi iza nzabuzire ariko nindindi zandinde yego nkuko n'ubundi n'abandi barinda tubana gutyo nibwo yaje kongera gusama tubana ubuzima nk'umugore n'umugabo niba n'abantu banzi nawe ubwe n'ibiganiro nakibona azavuga ko ndimo ndabeshya ahangaha nzaba ndi umunyabinyoma uyu munsi wa none yabatuye he kugeza uyu munsi nyuma yo gutandukana nawe nibwo nagiye mu bizame ndipimisha nsanga nta kibazo na kimwe mfite nsanga nta kibazo ufite naruhutse nkoresheje ibizame bigera mu munani kuko nanjye ntago nabyumva hari groupe zijya njya numva zijya zibaho ngo O positive A positive B B pa ibintu nk'ibyo groupe yawe ni iyihe groupe sanga yawe ni iyihe A positive A positive yego
Imana ishimwe ko yarakurinze. Yego. Hanyuma dusubiye mu Nyakabanda kwahukana aragiye uraje usanze imyenda ari yonyine mu nzu yakurangiye aho urufunguzo yarushyize mu baturanyi. Nyuma yuko usanze umugore yaragiye wakoze iki nk'umuntu w'umugabo kuko iyo umugore yahukanye hari impamvu ituma yahukana yaturuka kuri wawe yaturuka ku mabwire y'abantu bamubwira bati umugabo wawe ibi nibi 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 cyangwa nawe ubwa ushobora kuba rufite defaut runaka. Udashobora kubwira abantu ariko nawe ubwa urayizi mu mutima wawe yaba yaratumye mwahukana kuko buriya ntabwo umugore afata inzira ngo agende ijana ku ijana nubwo waba ufite 20% ariko hari uruhare nk'uruhare rwawe wishinja ni uruhe. Icya mbere warumbajije ngo nakoze ikimaze gusanga yahukanye. Yego. Y'ikintu cyambayeho uretse kugira agahinda nkarira kuko nari naragiye guhaha ntahera urugo. Yego. Ibibazo byose twari twaraciyemo nari narabyihanganiye ari ibyo byo guhomba nari narabiretse ari ibyo byo gusanga ndwaye nta kibazo nari narageze muteza ari n'uburyo yajyaga rari nigira mu nzu nabyo nabivuze mu nzira sinigeze mvuga ngo nibura ndamukubita n'urushyi bigaragara yuko nanamuhohote. Ariko se mbwiza ukuri umugore yaragufataga akakuniga mu izosi ugaceceka. Yanciriyeho n'imyenda mu nzu antera n'inkovu nuko zasibanganye. Abaturanye ntibabimenya. Nakubwiye yuko abaturanyi bazaga kuntabara n'abashinzwe umutekano bikagenda bakamunkura hejuru bakatugira inama. Rimwe ndabyibuka n'icyo gihe dupfa amafaranga twajyanye muri banke aho yayabikije. Yego. Uwarijera waharamubwira ngo nubwo waba utunze bya mirenge ariko umugabo itekaho ari umugabo. Yego. Baratwunga nagezeho nitabaza n'itorero aho twasezeraniye Nyarugenge ya DPR bamuhamagara kuri telefone ntabitabe. Maze gusanga yarahukanye ngewe ubwanjye navuze ngo nk'umugabo nk'umuntu nashatse nkunze nubwo aba bategeze banyishimira hamwe natangiye mbere ko batanyishimiye reka nge kumucyura. Yego. Nafashe urugendo njya mu ngororero. Ubwo avuye Kigali yahukanye ntabwo yagiye kwa musaza we mu Kagarama yahise yerekeza iwabo mu ngororero iburengerazuba. Ntabwo yagiye iwabo naho yari yaragiye simpazi mu ngororero. Ntabwo mu ngororero yahukaniyeyo naho kwa musaza we ntiyagiyeyo. Yego. Ariko nk'umuntu wari ufite umuntu warufite umugore ufite hanavuka. Yego. Naravyanze bikunze ntago yagiye waba tabibabwiye. Ndavuga reka ngeyo nisanga ariyo mucyure nisanga atero bazambwira aho yagiye. Yego. Ngeyo nabo barambwira ngo ntibaza ahantu ari. Bukeye nibwo yaje kubahamagara abwira yuko ngo yagiye hano bitigasanze. Igasanze hano hakurya. Ntago mpazi ngeye sinari impazi nari ntaranahaje. Ariko nyibaje kuhamenya. Ntabwo nahamenye sinigeze shaka no kuhamenya. Gasanze ariko urayize. Gasanze nukuhumva ntago mpazi. Dore ni hano hakurya. Nyuma yaho nibwo naje kumenya ko hari undi musaza wubaha Gasanze. Musaza we. Ngo niho yagiye. Ubwo hari 2014. 2014. Yego. Hari mu kwezi kwa gatandatu. Yego. Ndangije amaze kurwara nyuma naje kumenya aho yagiye umwana yararwaye ajya mu bitaro. Umwana wawe. Afite amezi 3 n'igice. Umwana wawe. Umwana wanjye yarahetse. Ajya mu bitaro. Ibitaro byahe? Biriya byo bya Nyacyonga. Ivuriro rya Nyacyonga. Sante du Sante ya Nyacyonga. Sante Nyacyonga. Abaganga barampamagara barambwira ngo umwana wawe agiye gupfa. Ni n'abaganga bampamagaye kuko baramaje ngo se umwana ari he. Yabasabye telefone, basabye telefone zawe. Bazisabye umugore arampamagara. Nampageze sanga umwana yarembye yenda gupfa. Yego. Ndababwira nti muga, ibi bintu umwana arwaye ntabwo ari indwara zidasanzwe. Ni agahinda ko kubatabana na se. Hari abana ubundi hari imiryango abana iyo abagore bahukanye abana ubwabo bacyura ba nyina bitewe na gahunda bitewe n'imico n'intuze n'imyuka yo mu miryango. Iwanyu habaye imyuka ikurikirana? Ntakubwiye natangiye nkubwira yuko ntahaza. Ariko ubyanga bikunda hari karande z'iwanyu. Narahageze umwana ndangije nari ifite prote bebe najyaga muheka amakira gahinja nagiye nyitwaje niyo nasigaranye mu nzu. Sinzi ukuntu uyo yayisize mu myenda yanyu. Ubwo yaribagiwe. Ndangije ndagenda ya prote bibi nayifata umwana muheka mu gituza. Namumaranye iminota 30 nicaye aho. Umwana arahembuka. Ubwo wari ugituye rweza amenyo hahandi. Niho nari nkiri muri ya nzu yansizemo. Yego. Umugore ndamubwira ni wowe urahitamo. Kundeka nkajyana umwana wanjye cyangwa se ukaza ukajya kumurera. Narihanganye bihagije warantorotiriye nakoze kwihangana. Ariko ubaho bigeze nanjye nzagufata nk'umukozi nderera umwana aho kugira ngo umwana azicwe n'agahinda nk'ako wanyicishije reka umwana nibura ngiye mujyane ntagazananira kumurera. Abantu batugira inama aho twari turaho kwa muganga umugore abonye ko umwana agiye kumupfana yewe umwana naramujyanye musubirana muri ya nzu yansizemo nawe. Umugore ntiyamukurikirana? Umugore ntabwo mwajyanye? Ntabwo yigeze amukurikirana. Ubwo yari afite imyaka 3? Amezi 3 n'igice. Umwana yari afite amezi 3 n'igice. Yego.
wa mugore we rwose mana yanjye niba ukeneye ku Imana izaje kugira neza ibyo bintu wakoze sibyo arangije asubiye kwa musaza we yihamagariye ukampa ikiganiro nawe ukavuguruza byaba ari sawa sibyo bimeze ko bizagiste ageze kwa musaza we nabo ikiganiro zaduhamagara nibwo bamugiriye inama bavuga ati ibyo bintu wakoze niba nta muntu wijishura umwana ugomba kumusanga yego nagiye kubona umuntu araje ansanga aho ngaho muri icyo gihe amaze kunyiba ngiye ubwange nafashe telefone ndamuhamagara narindi mu Mutara muri famiye nyuma yaho umugore yaje kuzinya mirambo yaraje arahansanga mu rugo ndamubwira none wowe ibintu aza mbese yaje avuza ati abantu bamugira inama bati umwana umutahe wa mupfapfa we yego asanga umwana n'umugabo yego ndangije ndamubwira rero niba ugarutse ibintu byose wajyanye bigarukora bikunze kundusha uzabigumeye tuzashaka ibindi bishyashya nuko uri kw'Imana cyakoze ikintu ushaka uzaza n'imyenda y'umwana niyawe kuko nta bushobozi bwo kugura imyenda ariko karito ndaraho niyo tuzararaho nimba nabwiriwe nzabwiriranwa namwe kuko ibyo wajyanye byose warabikundaga kurusha ngewe yazanye ivarisi iwe n'iy'umwana gusa yego naryama kugase kugamatora ka simple twamaranye ibyumweru bibiri yanzu babayiteje cyamuna babagiye kwiteza cyamuna kuri yo mu karumuna yo mu karumuna yanyu mwembi yacu igihe cyo kwiteza cyamuna arakibakirageze ndabwira none nakugirira ngo tigurishura byanga none banki irimo iraduhamagara mwari mwarasabye credit mwese yego mwembi yego ideni ryanga ahubwo twari twarasabye miliyoni enye ariko baduhe miliyoni 3 n'igice yego muzikoresha iki rero kare nakubwenga amafaranga yose twara yazanye mu iduka muri keka yori yego ariko iryo deni twari turisabye dushaka kuyagura imodoka kubera ko kenkari yarimo ubushobozi tuvuga ngo tugure imodoka nabivuze mbere reka mbisubiremo yo kuzajya dukoresha mu kazi inadufasha gutaha muri iyo nzu yacu yego yawe muzajya mutamuka rumuna yego arangije amafaranga akabazo kamatsiko iyi nzu yo mu karumuna yari yaruzuye nkuko mwifuza kuyubaka yari yuzuye mwari mwarakinze mwari mwarapavumye amarangi nabivuze kare nuko wenda hari utabyumvise neza twamaze kuyisakara no kuyikinga turavuga ngo nta mpamvu yo gukomeza gukodesha reka tuyijyemo tuzayikorera amasuku tuyirimo twayigiyemo itaruzura yego nifoto yayo ndayifite ndaza kuyiguha nusha kuzayishyira kuri iki kigo oya ni ngombwa ndangije inzu bagiye igihe cyo kwiteza cyamunara banki duhamagaye umugore nabwo rero reka twari twarapanze yuko twayigurisha tukishyura ideni bateteje cyamunara nabyo arabyanga amaze kubyanga byabaye ngombwa yuko inzu banki igiye kuyishyira ku isoko neza wubwe atangira tuyishyira ku bakomisiyoneri ngo bayigurishe inzu bayi twebwe ubwacu twari twapanze ko twayigurisha barimo batugereka miliyoni 10 amaze kubyanga igihe cya banki kigeze bayigurishije miliyoni 6 banki yayigurishije miliyoni 6 ni umugore ubwe wayigurishirije umugore yaragurishije ku giti n'urwandiko yayigurishirije ho rurahari kubera yuko yari cyanditse mu mazina ye nubwo tutarahinduza ngo nanjye ku mazina ariko mwari mwarasezeranye ivangamutungo risesuye yego yewe mu bantu bamusinyi namusinyiye mu bagabo ntago namusinyiye nk'umuntu nk'umugabo twashakanye mu bagabo mukugurisha wasinye nk'umugabo mu bagabo kise utanze ko mugurisha ko ari mwari mwasezeranye ivanga mutungo rusange ku kibanze ko mugurisha ntago nari kubyaka ko n'umuntu banki yari giye kwiteza cyamunara nyuma yaho rero sasa umaze kumva ko inzu mugomba kuyigurisha ugasinya mu bagabo amafaranga yavuye banki yabishyuza ngahe n'inyungu zirimo yatwishyuzaga twari dusigayemo miliyoni 2,600,000 na 100 n'ibiceri ntibuka neza n'inyungu zirimo hanyuma muri miliyoni 6 inzu yagurishijwe amafaranga wabahaye babahaye kashi bishyuye kashi batanze sheke byagenze bite uwayiguze yayishyuye nawe mu byiciro yarabanje yishyuye kubera ko nta mafaranga kashi yari afite ahagije yitwa Muvandimwe yaratuye nawe hariya mu ngoma Mungoma Kicukiro. Umugore we n'umwarimu yitwa Teresa. Nibo baguze iyo nzu. Barabanza batanga miliyoni 3 n'igice twishyura banki kugira ngo iteteze cyamunara bazusigaramo miliyoni 2 n'igice. Noneho banki yahise basubiza icyangombwa. Yahise kiduha tugiha uwaguze iyo nzu. Yego. Barangije ya mafaranga asigaye muyo batwishyuye twakuyemo y'abagabo nayo ibyangombwa dusigarana 1,600,000. Niyo twajyanye tuyajyana kuri banki tumaze kuyajyana kuri banki
nibyo nakubwiye ngo subira inyuma gato inzu mwayigurishije miliyoni 6 yego babaha avance ya miliyoni 6 nigice nigice haba hasigaye miliyoni 2 nigice yego noneho mu nyuma yaho muri 2 nigice yayishyuriye rimwe ya umugore yacaga ku Rwanda akagenda akamwaka amafaranga akayamuha akamwaka amafaranga akayamuha yarazi ko mubana se yarabizi ko twatandukanye we yaragenda akambwira ngo ngiye mfite umwana kandi nkina amafaranga yo kurera umwana kandi inzu ni yanjye ibyangombwa byari bimwanditseho oya ibyo nawe ubwo aricyo bivuze kandi ibyo nkubwira ariko byagenda nyine banza wumve ntabwo icyo aricyo bivuze si cyo bivuze ariko ngenda kubwira ibyambayeho ntago nkubwira ibitarambaye ibyo nkubwira ni ibintu byambayeho none sukize mu nyura gaciro wumva we ibyo bintu byabaho kandi kuki umugabo utamuhamagaye ngo umubwire ngo nivanga mutungo ni umugore wanjye nubwo tutara divorce mwari mutaratandukana niho ngiye kugera nyuma naje kumuhamagara amaze kumenya ayo makuru arangije nawe ubwo ajya kundega muri polisi y'Inyamirambo umugore uwo mugabo twaguze iyo nzu yego ngo ndimo ndamutera ubwoba ngo kandi ngo inzu yayiguze n'umugore ngo ntago inyanditseho ngo none ngo ndimo ndanga no kumusinyira ngo bamuhe invitation ariko ibyo bifite ishingiro ntabwo bakurega kuko ufite uburenganzira ndangije kuri polisi barahamagara ibyo byandiko nizo nibyo birego byose birahari kuri polisi y'Inyamirambo hariya kuri libo kuri libo libo yari itarabaho hari hakiri polisi yari CID sibyo barangije umugabo ngo ati none se urashaka ko bagukorera invitation miliyoni 2 n'igice zasigaye utazishyuye bigende bite ndabwa ni rero we yakoze ubugambanyi n'umugore twashakanye barashaka ko mbakorera invitation nk'abasinyira amafaranga akayamuhanga asigariraho undi mayibobo yego none njyewe simbishaka naza n'amafaranga adusigayemo twese muyagabane imbere ayashyire ku meza muyagabane tumusinyire birangire nibwo byahosheje arangije nibwo ahamagaye umugore ngo aterere umugabo yabyanze kandi ntabwo byashoboka ngo umwasezeranye uvanga mutungo umugore anakora divorce na polisi ntiyigeze ibyumva ngo ino tubishyura amafaranga asigaye birangira oya no mu rukiko n'inzu yari kuza mu rukiko ndangije nibwo umugabo batwunze batwandika izo nzandiko baramubwira ati ugende umugabo aratuza nibwo baduhamugabe twishyura miliyoni 2 n'igice zasigaye kuzishyura bamaze kuzitwishyura njyewe ubwanjye ndibuka ko bampaye miliyoni n'ibihumbi 100 wowe ngewe ndavuga aya mafaranga ntago nayarya ngiye kwaguramo akamoto kazajya kaverisa amafaranga wowe wafashe miliyoni n'ibihumbi 100 wafata miliyoni n'ibihumbi 400 yego kubera iki na 400 kuko yari afite umwana urumva batweshye we yari afite umwana ariko mbere bari barabanje kumuha miliyoni ibihumbi 200 yabiri nakubwiye ngo bamuhaga amafaranga iki se wafashe miliyoni n'ijana kandi mwari kungana hari hasigaye miliyoni imwe n'ibihumbi hari hasigaye miliyoni 2 na 300 miliyoni 2 na 300 ubundi yari miliyoni imwe n'ibihumbi 150 gutyo hanyuma abagabo we yatwaye na 400 aravuga ngo nuko afite umwana ibyo mwarabyanditse se ntago twigeze tubyandika oya ariko ibintu byose bigira inyandiko ntago bigira inyandiko ndabyemera byararangiye yego byararangiye nakubwiye ngo njyewe ubwanjye bitewe n'ukuntu bari bamaze kumbikamo ubwo nakubwiye ko mbona mbere hose bari babanje no kumfungisha nabonaga ninkomeza gukurikirana umugore igisigaye ari ukuzanyicisha hari n'igihe yigeze kuntegesha abantu ngo banigire mu nzira banyice hari akakiro ndabasimbuka yego yageze hanjyana no mu bapfumu kundogesha iyi mpanuka ureba hano aha mu gahanga yashatse kunyicisha we afite imigambi y'uko ngo nzakora impanuka ngo akajya kuburana umurambo wanjye muri asirasi baka ngo bakamwishyura yego ibyo byose mbona ndabisimbutse rero ikintu nari sigaje ntekereza navuga ngo niba umugore aramucyuye ntabyemere igisigaye icyama imana nkabona dutandukanye bikarangira ako kamoto akajya agenda nyiha umumotari umumotari ari muri koperative yitwa icyerekezo abagahara mu biryo umugore ari moto nawe akajya ayifungisha ngo moto ni iyiwe ngo nayiguze mu mafaranga yiwe mwari mutara divorce se twari tutara divorce wayanditse mu mazina yawe se yari yanditse mu mazina yanjye none se ugura umva atari amakosa wari mutari bwakore divorce ni amakosa bimwe watangiye hamwe wamajije ngo amakosa nari ifite ngo cyangwa uruhare rwanjye ni ukuvuga ngo uruhare nagize njyewe ubwanjye nakunze umugore ndiruta ndiyibagirwa ndangije mwerera imbuto nziza cyane kurushaho nkajya mvuga ngo n'ubundi ni umugore wanjye nta kibazo ibintu byose yankoreraga narabyemeraga inama namugira aho kugira ngo azumva akagisha izindi nama abandi akaba arizo numva kuruta kuvuga ngo uyu muntu niba afite akaboko ka basaza be akaba afite akaboko nawe ubwe nk'abantu bitwa ngo nabakire batazarinda kunyicisha bari barambitse mu bwoba njyewe ubwanjye meze nk'umuntu wahahamutse moto byarangiye njyewe ubwanjye mbonye n'ubundi ya moto y'amafaranga iteye verisa ndavugana ariko nubwo ntafite perime nkabona n'akazi ifite akwiye ngo nicwe n'inzara n'amafaranga bamverisaga ko mbona njya kwishyura muri polisi bayifunze buri munsi wayitwarira yego
nayitwaye ukwezi kumwe nibwo se ajya mu bapfuma arandogesha nibwo nese nkora impanuka ndamene ku mutwe na moto barigongera shwanyagura kuva umugore yarakurogesheje yego wabwiwe n'iki ku mugore yakurogesheje narabi ubwe yahisanyoreza message arambira ngo niba ntaragize ubwenge ku mpanuka nakoze nzari ndapfa ntayo iryo nitera bwoba ntabwo none se wizera yuko ari byo byatumye ukora impanuka na moto kagira oya yarabikoze ndabizi ko nawe ubwe yarabimbwiye ndangije ikintu cyabayeho rero nagiye mu bitaro ngezeyo sanga na mituweli ku mazina yanjye yikuye yanditseho wa mwana we wa mbere yari yarangambaniye ku bintu byose yarashatse kunyica mu buryo bwose urumva yarakinyanditseho n'umwana ni ari njye wishyira mituweli nka shefu w'umuryango yego maze kwishyira mituweli agiye kwandikisha mituweli afata amazina yanjye yakuro yandikaho wa mwana we wa mbere yabyaye bwa mbere ngeze kwa muganga ngiye kwishyura ibitaro bashatse muri mituweli barambura kandi narazishyuye uretse gatoya umvise aragira ati Gerard Imbabazi yaramuhamagaye ati none se ubu turi kumwe atoya ati kera mukiri kumwe ati wajyaga umukubita ati no ati wowe ntacyo wambwira nta n'icyo nakumva nta n'icyo wankora ati byanjye bikemurwa n'urukiko uwo ni umugore wawe wari umugore wawe nyuma yaho rero nyuma y'aya majwi twumvise muze kugira numvise harimo indirimbo muzi irimo kugeraho muze kureba ubwo umuyagenze hanyuma ku buryo bitaba z'abantu hanyuma wowe nyuma yuko ukoze impanuka na moto ikaba igisenze gera ikagenda ikaba ibishingwe akakubwira ati niba impanuka wakoze itarakwigishije nzarinda upfa nta bwenge ngize uzarinda upfa nta bwenge ugize nyuma yaho y'iyo mpanuka nyuma yaho ya moto kuba ibishingwe hakurikiye iki icyakurikiye ubuzima bwabaye bubi kurushaho ndabyibuka ko no kuva kwa muganga nabuze ubushobozi bwo kwishyura yego mbere natangiye nkubwira yuko nifashishije n'itorero itorero rya DPR kuwo mukanya ndaje ngaruke dusoza nagezeho mbura n'ubushobozi bwo kwishyura yanzu twabagamo ngeraho mbura n'amafaranga yo kugura n'ibyo kurya njya ku rusengero rwa DPR hehe i Nyarugenge mu gakinjiro barimo bubaka rwa rusengero rushyashya ndangije ndababwira ntese ko nagize ikibazo n'umugore mukamubizi ko najyaga ngira ubushobozi nkaba nagira n'ibikorwa nkora hano ku rusengero uyu munsi nkaba nafite n'ikintu cyo kurya nkaba nafite ahantu ho kuryama nkaba nafite n'ubushobozi bwo kwishyura inzu mwamfashije nibura nkajyanza nkigangikira muri iyi nzu murimo mwubaka y'urusengero mu gitondo nkabyuka njya gushaka ibyo ndya aho kugira ngo njye kuba mayibabo cyangwa se mumpe n'icyo gukora ijambo wari umushumba wanjye yashuri yarambwiye ngo yitwaga Manuel Uwambaje Imana Pastor Reverend Pastor Manuel Uwambaje umushumba w'ururembo rwa Rubavu icyo gihe ni wari uyoboye itorero rya Nyarugenge kandi abantu tuzi ko ari umukirisitu ari umukozi w'Imana intama y'Imana umushumba mwiza niba mubeshyera sinzabona ijuru ni ukuri ku Imana twari turi muri biro uciye inyuma mu gikari bagisengera muri kiriya gihangari arakubwira ati ningende senga Imana izangirira neza nta no kuma n'igiceri cy'ijana kandi warufite ruriya rusengero bubatse njyewe ubwanjye narutanzeho amasima ibiterane byajyaga bibera ka Kigali yo kwitangisha byo kubaka ruriya rusengero narukozeho umurimo ariko iryo jambo yararimbwiye birambabaza kugeza uyu munsi sigaye numva n'ikintu kidwini n'ikidini nararihaze burundu kubera Pastor Uwambaje Emmanuel none se umuntu niba ari umushumba wawe akubwira yuko akuganisha aheza niba birivuga ngo abababaye mu babarane nabo nkaba bari umushumba ahubwo kugira ngo amfashe kunyumva ahubwo akansenya kurushaho ubu urumva harya ubwo mutima nakongera gusubira mu idini ari mutima nyabake ubura ariko ukwiye gusenga Imana ntukwiye gusenga abantu ibyo bintu byarambabaje ndavuga ngo niba umugore ntaye n'itorero rinte nagize ubuzima bubi itorero n'uruhe ruhare itororwa ryaba ryaragize ikintu navuga ndabizi abantu bakurikira ibiganiro umuntu bita TC umaze igihe urwariye mu bitaro TC yabaye garso doneri wanjye shyingirwa TC ni umuhamya w'ibyo ndimo ndavuga TC uyu nguyu wakoze impanuka yego akarwara wari umaze iminsi arwariye mu bitaro icyo gihe yari akiri butari wabo ariko yabaye garso doneri wanjye shyingirwa avuye ibutari rero ubuzima bwabaye bubi warumbaje ngo nyuma y'ibi byose byagenze gute ubuzima bwabaye bubi sinari mfite n'ubushobozi bwo kujya kuburana muri asirasi iyo moto ngo wenda ngo bibaye nabasha kuburana igaruka yarashwanyagurutse burundu ku buryo n'ubu uyu munsi sinzi n'irengero ryayo barajugunye
ubuzima bwabaye bubi nyuma nza kuvuga ngo ku buzima bwanze nkaba nzi gutwara moto wajya kuroba njya ku masete abamotari njya kuroba ikimotari nararobye maze kuroba n'ubundi ngongo umuntu muri ibyo bihe byose wakoze wigeze ushakamo perime oya nta bushobozi nari ngifite bwo gushaka perime urumva aho umuntu abura nibyo kurya ntabwo abona ubushobozi bwo gushaka perime yego njya kuroba moto maze kuroba moto ndongera ngongo umuntu barafunga banjya ni mageragere nibwo umugore ahise ajya gutanga ikirego mageragere wamaze igihe kingana iki namaze amezi arindwi nibwo umugore yatanze ikirego nibwo yaburanye divorce ngewe ntahari udahari barangije akajya beshya ngo barampamagaraga ku rukiko ngo sinitabe kandi abizi neza ko mfunze bego umugore bana yanjye we natashye imyanzuro yarasohotse uko barukase nuko baruburanye nakiri imyanzuro gutyo ndangije ya divorce ya divorce cyane ko ntandi cyumwe n'umufite cyo kugabana nta ni cyari gihari kandi niyo cyari kuba gihari ntago twari kugabana nge ntahari uyu munsi aracuruza afite kenka arakomeza aracuruza acururiza he kicukiro mu gatenga haruguru mu gatenga ubiti murambi ntago ibyo mvuga ntago ndi kubabeshya ubuzima bwaranze mvuye muri gereza nafunguwe muri covid nta kazi nta kibasha gukora ako kazi ko kujya guteka ndangije njya gusaba akazi ko mu rugo nageze mu kazi ko mu rugo noneho ndateseka burundu hajya ntekera imbwa umukoresha aho kugira ngo amaze ko nari yakambaza ko nagaburiye imbwa ze nagize agahinda ngira ihungabana ngira kwiheba ntangira kwibaza icyo ndi cyo biranyobera nababeshye koresha telefone ku rutuko wagira ntuzi kugeza uyu munsi wa none n'uyu munsi ahantu mba akazi kaje kunanira ko mu rugo ahantu mba ni umuntu ncumbikiye mu nzu nayo itagiramo amashanyarazi no kurya ni ikibazo n'ubu kumbona umwenda navuga mfite muzima n'uyu mubona nambaye muri make ubuzima bwabaye bubi cyane kurushaho komera ubuzima mwisi niko bugenda ariko imana igira ibyihindura mateka ibidashobokira abana b'abantu ku mana byose birashoboka twizera imana uyu munsi wa none uravuze uti TCA muri ADPR TCA yakubereye grace d'honneur yego cyangwa se pare yawe ntago yabaye pare yabaye grace d'honneur yabaye grace d'honneur wawe yabazi ubuzima bwawe uyu munsi wa none TCA arabuze kuko nawe yari mu bitaro twaravuganaga gusa gahinda nagize nuko yarwaye simbashe no kumugeraho arwaye kubera ko nange ubwanjye narutwaga n'umuntu uri mu bitaro ubu ndaho ngaho gutyo ndimo ndasabiriza nshobora no kumara iminsi ibiri ntarya ariko nyine nanjye ntago nzi amaherezo y'ubuzima bwanjye nk'umuntu w'umugabo ufite amaboko uracyagize ahantu ucumbitse uyu munsi wa none ni hehe ucumbitse mu murenge wa Rusororo yego munyemerera akagari wenda nawe ko kavuga akagari kihore ariko uwabishaka kuhamenya amuha telefone yanjye akazansura akareba ubuzima mbayemo kugira ngo mutavuga ko ibyo mbabwira mbabeshye hari igihe biba ngombwa yuko umuntu adahita avuga byose bitewe n'impamvu z'umutekano wahaba cyangwa se wababana nabo niba umuntu ancumbikiye nta mpamvu yo kujya kumushyira hanze uwabishaka telefone zanjye zirahari azaza hari akagari kari kanini watubwiye n'akagari akagari kitwa Gasagara Gasagara umudugudu wo wihorere umurenge wa Rusororo yego Gasagara mu murenge wa Rusororo ubwo dusabe Pastor Fanny na Pastor Gabriel nibo bahatuye bazagusure hanyuma Pastor Mutesi Pastor Mutesi ya Gasagara muri Rusororo
gasa mutese muri masaka se muturaje muri masaka neza rega none se gasagara ndini muri masaka ucarugende rugende yitaka cyangwa rugende ya numvise umbwira bandazi ko hazi nabasoze kare kuryambara bandazi si wowe ujya kwa ba pastor fane ubu ujya kwa ubushaka kugana kwa pastor ndese ni hafi ya ka pastor mutese ni masaka wa cyada we ni riba hano masaki nta kugera ngo tuzuga turanye na ko gutse ni hafi aha hanyuma tu hanyuma tu mbo kwegereje umusozo ariko kandi birababaje uyu munsi wa none ukora iki yushobojwe ukora iki kumuntu rumwe ese umwana wawe we umugore byibuza muravugana kugira ngo umenye n'ubuzima bw'umwana wawe ukwangana ukwameze niba yaratangiye ishuri niba yiga ubaye hute kugeza ubu warutangiye utubwira uti no kubwirwa nanabwirwa nka naburara bitewe ni n'ubuzima kugeza ubu nta muntu umugabo mbaze mpere ahantu utuye nta muri Kigali mu nyengero z'umugi ntabwo bubaka ntabwo hemerewe kubakwa mm. kubera bino bintu by'ibishushanyo mbonera by'umugi wa Kigali ntabwo baratangira kubaka yego kugeza ubu nta kazi mfite nkora ariko nkuko nabwiye ko nize umwuga wo guteka wajya agira ikiraka yampamagara nkaza tugakorana kugira ngo mbone nibura n'igihumbi cyo kurya n'uwaba aziranye n'amahoteli nubwo bangira umuyede muri hoteli nakwemera nkagakoraho kugira ngo nicwe n'inzara ariko n'uwagira ko aje ahantu ugize harabashobora kuvuga bati bwo yanze kuvuga ubu ntafite umugore yinjiye ugasanga nta mugore ninjiye ngiye nababwiye ngo uyu munsi wa none telefone nicyo zibe amuha telefone yanjye akazansura kare ubuzima mbayemo kugira ngo mutavuga ko ibyo mbabwira mbabeye kujya ishakaga ari pasi sikomba fakulte rusobanura ari giye biba ngombwa yuko umuntu adahita avuga byose bitewe n'impamvu z'umutekano wahaba cyangwa se wababana nabo niba umuntu acumbikiye nta mpamvu yo kujya kumushyira hanze uwabishaka telefone zanjye zirahari azaza hari akagari kari kanini watubwiye n'akagari akagari kitwa Gasagara Gasagara mudugudu wo wihoreje Murenge wa Rusororo. Yego. Gasagara mu murenge wa Rusororo. Ubwo dusabe Pastor Fani na Pastor Gabriel nibo bahatuye bazagusure hanyuma abo Pastor Mutesi niho hatuye cyane. Pastor Mutesi? Yego. Pastor Mutesi hafi yawe hariye. Ya Gasagara? Muri Rusororo. Yego. Ese Pastor Mutesi andi haruguru gutya mu Gasagara. Mutesi si muri Masaka kurya. Muturaje muri Masaka neza rega. None se Gasagara ndi muri Masaka. Ucarugende. Eh ucarugende. Urumva ni muri. Ugende yitaka cyangwa rugende ya. Ubisi umbwira bandazi ko hazi. Yasoze kare. Bandazi wo ujya kwa ba pastor fa. Ni wongo ubujye ko ubushaka kugana kwa ba pastor ndese ni hafi yawe. Ka pastor Mutesi ni Masaka wa cyane. Nyine reba hano Masaka. Ni hafi kugera gasoze gaturanye na ko gurutse ni hafi. Aha. Hanyuma tu. Bo. Kwegereje umusozo ariko kandi birababaje uyu munsi wa none ukora iki yushobojwe ukora iki umuntu umwe ese umwana wawe we umugore byibuza muravugana kugira ngo umenye n'ubuzima bw'umwana wawe ukwangana ukwameze niba yaratangiye ishuri niba yiga ubaye hute kugeza ubu warutangiye utubwira uti no kubwirwa nanabwirwa nka naburara bitewe ni n'ubuzima kugeza ubu nta muntu w'umugabo mbaze mpere ahantu utuye nta muri Kigali mu nyengero z'umugi ntabwo bubaka ntabwo hemerewe kubakwa kubera bino bintu by'ibishushanyo mbonera by'umugi wa Kigali ntabwo baratangira kubaka yego kugeza ubu nta kazi mfite nkora ariko nkuko nabwiye ko nize umwuga wo guteka wajya agira ikiraka yampamagara nkaza kubikorana kugira ngo mbone nibura n'igihumbi cyo kurya n'uwaba aziranye n'amahoteli nubwo bangira umuyede muri hoteli nakwemera nkagakoraho kugira ngo nicwe n'inzara ariko n'uwagira ko aje ahantu ugize harabashobora kuvuga bati bwo yanze kuvuga ubu ntafite umugore yinjiye ugasanga nta mugore ninjiye ngiye nababwiye ngo uyu munsi wa none telefone nicyo ziberaho kandi ahantu ntuye n'abayobozi banjye baranze kuko naragiye njya kuwacumbika n'umuntu wancumbikiye inzu ntago ayibamo n'umuntu wayubatse utayibamo ayincumbikiramo kwa kuri umuntu aba arimo yubaka bari nk'uyu murindira ariko anancumbikiye ntabwo ari ukuvuga ko hari umugore mbana nawe bantu bo kwikaza TV Rwanda no kuri Kiranuka TV kuri n'uwashaka n'amafoto y'iyo nzu nayashyiraho umukara mwadutumye tukajyayo rwose tukajya gusura uyu mugabo
tukareba ko Imana yamuhindura amateka Imana iguha ubuntu ubuntu bukaguha abantu abantu bakaguha ibintu kandi hari umwami wa kera yari umugwaneza yaratoraguraga udukwi yatoraguraga icyiza cye udukwi ku kwezi yatoraguraga udukwi ku kwezi umwami wa kera yari umugwaneza yatoraguraga udukwi ku kwezi nyamuneka na ukaba uri umugwaneza ukaba ufite ubumuntu muri wowe aya mariya y'uyu mugabo kugira neza ntibikabure mu banyarwanda cyangwa se mu barundi cyangwa se mu bagandi cyangwa mu batanzania mu kongo kazi ku isi yose kugira neza byahozeho hanyuma uyu munsi wa none uravuze uti wize guteka wize guteka yego rwose hari nk'umuntu imana igira abantu haracyari abantu abacyari 2007 bitapfukamye bayari haracyari 2007 bidafite umutima w'umushiha haracyari 2007 bifite ubugwaneza mu mutima haracyari 2007 bizi gutanga bizi umubabaro bizi no kugira neza no gufasha umuntu akava mu bibazo akajya mu bisubizo hagize nk'umuntu uvuga ngo arakwemeye wakora iki hagize nk'umuntu uvuga ngo arandemeye buri nge nari mfite umushinga waho hantu kuko umuntu ari wahandi wari wa wanije iyo nzu ninamubwiye ko mbonye n'amafaranga n'abashyizemo nk'uko nk'abamporore cyangwa nkashyira ibiraro nkahorore hagize umuntu umfasha akantera inkunga mfite umushinga wo korora yaba ari uwaza tukaba abafatanya bikorwa kwa kororera ndahafite umuntu yarahampaye cyangwa se rwanere nk'umwe kugira ngo mbashe kwiteza imbere nawe yabagize neza rwose nditeguye ikindi ari umuntu ushaka kundemera akavuga ngo nibura mbonye ubushobozi bwo kugushingira kantine nabwo yabagize neza kuko ashobora no gukora management y'ibyo bintu kuko narabyize kantine sugo ni ibintu bya hotel nyine n'amano no guteka ni ibintu by'ibiryo byose uwabishaka abonye n'ibintu zange n'amahano n'amafoto y'ibyo bintu nkora byo guteka kugira ngo agire icyizere naho ngaho navuze nakoraga uwashaka yambwira nk'umuha adresse yaka bakagira ntabwo ndukubeshya uyu mugabo wamuhaye ibiryo siki ajya kurya ibusoro ko ari mu rugo rwawe ari wowe muntu w'Imana muri iki gihugu iki gihugu gifite abantu benshi b'Imana ariko ari mu rugo rwawe uzi ibibazo afite ibibazo afite uzi ko yavuye rusoro n'amaguru akagera ikagugura amaguru reka tuganire sawa yego twagiye hanyuma turasoje ufite umugambi kongera gushaka umugore Imana ikugire neza ntabwo ari none kuko urumva nanjye ubwanjye sindabasha kwihaza mu byo njye sifite ibyo njya nakongera gushaka ntabwo rwose bishoboka atari ikibazo cy'ibiryo atari ikibazo cy'ibiryo abaye ugiriwe neza n'Imana ushobora kumva ko jyewe ubwanjye yakwihanganira ubwo buzima ndimo kuko nkurikije nuko mbona abantu babayeho yego umuntu ufite umuryango agira ubuzima bwiza ubwo ntabwo wigeze uzinuka gushaka ntabwo nigeze mbizima kubera yuko ntabwo wazinuka gushaka kuko n'ubundi nashatse numva ashaka gushaka umugore kandi ashaka kugira umuryango gusa nubwo habaye n'ikibazo ntabwo umuntu umwe atukisha bose ntabwo abakobwa bose cyangwa abagore bose ari babi kimwe nuko n'abagabo n'abagabo cyangwa abasore bose atari babi rero ntabwo nabura gushaka ariko uyu munsi wa none kereka ari uwashaka kumushaka ko nge nta bushobozi bwo gushaka kereka ari umugore ushaka kugushaka ntabwo ufite ubushobozi bwo gushaka yewe undi mugabo ntacyo mpaye uvugishije ukuri reka tukwifurize ibihe byiza byuzuyemo amahumbezi y'Imana kandi tukwifurize ineza y'Imana kandi ikindi ntukongere kuvuga ngo wazinutswe abanyamadini ahubwo ngera gushishikariza uhereye kuri iki cyumweru uhereye kuri iyi sabatiza ushaka uburyo itorero rikwegereye ujye kwegera Imana nimunyegera nzabegera ariko Imana yavuze wegera Imana kurusha mbere usanga Imana kurusha mbere abantu n'abantu hanyuma atisiye yaramaze iminsi ari mu bitaro wavuze ngo tisiye ni wabaye best man wawe yego icyo gihe tisiye yari yarubatse yarakiri umusore tisiye yarakiri umusore hanyuma reka muvugisheho numve niba kibasha kunyumva niba kwibuka numve ko kwibuka tisiye era ko tisiye ni umuntu nawe Imana imuhe umugisha kandi murinde kandi mukomeze tisiye
ibibazo mwisi bibaho tisiye tisiye imana mukuye kure nawe tisiye saba umukiza siko yitwa siyesa umukiza nako nuwagira umwenda wo kwambara kama cyangwa inkweto ntacyo byabitwaye nabyo byaba ari byiza kwa buro gukorera imana nuwagira umwenda wo kuwambara cyangwa inkweto nabyo nta bifite inzu mbamo nta mashanyarazi ifite mukozi w'imana haleluya tisiye Oh mama, uraho neza mama tisiye. Umeze ute? Ni Pastor Claude ndi mu kiganiro nashakaga umusaza numva ukuntu Imana yamugiriye ne yamurinze nibyo twifuzaga. Hari umuntu yabere best man twari kuba mu kiganiro. Uramuzi witwa Ale utuye Rusororo. Uya warutse. Ni umugabo uteye imbabazi ubabaje ariye mu kiganiro tubu cyane no gutindi bwaranyishe mbara no gusura umuvandimwe ufite ya gitisiye ati yambere best man nawe wari utarashaka warabimenye ibyo bintu yego mani kuri ibintu byo nashaka kumenya nta bindi hanyuma amen oya nzana musura mu rugo giye muri iyi minsi urakoze cyane mama imana barinde kandi bakomeze Bo uyu ni umudamu wa TCE tuvuganye ati TCE araruhutse arasinziriye ariko kandi na mashimwe akomeye cyane kubona TCE yarabashe kuva muri hospital ya Faisal kandi mu byukuri ntabwo byari byoroshye ariko Imana ni Imana ni Imana ishoboye byose baravuze bati ni umuvandimwe ngo Imana ikomeze kugire neza kandi ikomeze ikukorere icyose waruzi ko ubu ni ubuhamya Imana iri muri aguha niyo mpamvu udashobora kongera kuvuga ijambo sinzongera kumva wanarivuze ngo wazinutswe amanyamadini subira gusenga subira kubaha Imana Imana izi kamera zingahe zose Imana ifite ubutunzi buri mu bantu ubutunzi buri mu bantu Imana ifite PS Imana ihindura ubuzima kuri izi kamera hashobora guturukaho umuntu umwe akaguhindura ubuzima ukibagirwa ibyakubayeho byose abantu mateka boss bakayobora ngo uriya ni are wa wundi twari tuzi wabivuze neza ubaha Imana uhereye kuva yewe sinzi ko ni uyivuge ariko imyambaro yo rwose mu rugo ntuyibugesera ndayifite nta guha ukambara ibyo ntashoboye ariko iyo byose ntabwo twakambara na ariko ibyo ushoboye nzabikora sinivugiye kuri kamera ariko inshuti bavandimwe tubasare rwose uyu mugabo w'Imana uyu mugabo Imana yaguhaye ubutunzi Imana yaguhaye ibintu Imana yakumenyekanishije mu isi yose mu by'Imana yagukoreye gerageza nawe ubifacemo are nufasha are nawe Imana izakugirira neza kandi Imana iguha ubuntu bukaguha abantu bakaguha ibintu turasaba rero ngo ufite umutima w'urukundo umutima wo gufasha umutima w'ubushake umutima w'ubugwaneza ugerageze rwose ufashe uyu mugabo kandi nawe Imana izakugira neza mu bibazo yahuye nabyo byumvise mwabiteze amatwi ubwo yagerageje n'itorero idini rya ADPR yasengeragamo ryamuteye umugongo baramubwira ngo nagende senga Imana ntabwo yari amafa Imana yari iri mu mushumba yari iri mu bitorero biravuga ngo abitorero barasenga Petero afunze nyuma Imana yumva gusenga kwa bitorero tubashimire mwese rero ku gikorwa cyiza mugiye kumukorera kandi mugiye kumufasha n'umufasha nawe Imana izagufashiza ahandi n'umubohora nawe Imana izakubohorera ahandi hari ibyawe biboshye Imana izabohora bitewe n'uko wabohoye are ukamukura mu bwigunge arimo ukamugaburira ugatuma yava ku ngoyi yo kuba ntacyo afite cyo gukora urumva yirirwa ashakisha icyo yakora ntabwo arakibona ariko kandi Imana ifite uburyo ifite inzira zenga igihumbi muri byose nawe nimufite ubushobozi
muri biki Imana yaguhaye byinshi Imana yaguhaye ubifashemo muvandimwe na imanza kugiraniza are tugusaba rero uzamuye mikoro hejuru fata iyo mikoro yindi zose zizamure hanyuma zizamure ufatire ku munwa hanyuma utange nimero yawe ya telefone nimero yange ya telefone 07 83 66 44 5 ndayisubiramo 07 88 86 64 45 iyo niyo nimero yange nkoresha wampamagara wanyandikira kuri WhatsApp wagira ijana wagira ibihumbi ijana wagira miliyoni ngewe yanditseho ari intwari yane murakoze hari ndi intwari uragira uti wagira ijana wagira bitanu wagira igihumbi wagira magana atanu wagira iki wagira miliyoni washaka no kunsura aho navuze mba n'ubundi bufasha ubwo ari bwo bwose iyo nimero ibiri ku murongo wampamagara rwose n'uwashaka kuguha urukundo ari umukobwa ari umugore byose nimero yange irafunguye imana iguha umugisha umugore ushaka kurongora umugabo rwose nawe umugore sararongora yavuze ngo ari ati nge simfite ubushobozi burongora kereka umugore washaka kuba yandongora yandi magambo ni umugore ufite kuba yakora mariage agakora ibintu byose n'uburyo umugabo yabaho n'umugore urazugurumva hari uburyo bajya bavuga ngo umugabo yarongora wabyumvise ariko si ukurongorwa nk'izina rya Yesu ahubwo umugore ukeneye umugabo kandi rwose wamwomora ibikomere uyu ni umugabo kandi mu by'ukuri Imana ifite inzira zirenga igihumbi Imana ibafashe mwese bitumye ngiye gusoza nsenga muri iki kiganiro data mu izina rya Yesu izina rifite ubutwari n'ubushobozi uri Imana yihagije bwite uri umubyeyi usoza inshingano ze mu bibaho byose duhora dushima izengeye are umurinde kandi hari n'intwari are ni umwana wa Aburahamu ni urubyaro rwa Aburahamu umugire neza kandi umwomore ibikomere biri mu mutima we umuhoza amarira yo mu mutima y'urushako rubi yagize kandi n'uyu mwana yabyaranye n'uyu mudamu nawe umugire neza n'uyu mudamu turamusengeye nawe data twese umuhe kuba imbere yawe iteka kugira ngo Yesu Kristo uzabugarutse uje kujyana itorero nabo ntibazasigare komeza kurinda buri muntu wese abafite umutima w'ubutabazi no gufasha bakomeze kureba data twese uyu mugabo bamurinde kandi bamube hafi ubw'ineza yawe n'umurinzi bwawe bikomeza kubana nawe twese tuzagushima dusabye umugisha twizeye ko byose kandi bikoze ni mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu amen mwese Imana ibahe umugisha icyo tubasaba ni subscribe like na comment muri iki kiganiro mugakomeza mukabana natwe twese yari Pastor Claude Niyonzima n'ukeneye kuntuma kwa are hari intwari nzajyayo wowe rwose imiryango irafunguye kuri jye icyangombwa ni kimwe gusa ni ukuntuma ukagira ibyo ntumana hanyuma nanjye nzagirayo yaba jyewe mbasabe nzajyana na Ezekiel Rukundo na Pastor Juste mbabwiye ngo nimuze tugende hahandi twateye kamera wa mugabo twateye kamera hari abadutumye badutumanye n'ibintu binibi tuzajyayo dutumike hanyuma ubufasha tuzabukikana nawe niba ubasha kumwigereraho yatanze nimero ya telefone twese turazishyira kuri kamera nimero ziwe n'ukeneye kudutuma uzadutume n'ukeneye kumwigereraho ku giti cye umwigerereho amahoro n'amahirwe bikomeze kubana namwe mwese mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu amen.